Hanyuma nawe tangira utwibwira. Urabona ko ntabwo wari waje kandi wanze uri umurokore. Ndi umurokore. Usengera he? Nsengera Serepari. Uririmba no muri korali y'abana se? Yego. Akaririmbo kajya kagushimisha ni nk'akahe se? Kitwa Menyereza. Buriya mujya muririmba ngo iki muri Menyereza? Ese wowe ntabwo nabibasha rwose. Oya, gerageza, Imana yaguhaye. Hanyuma witwa nde, amazina yawe? Hanyuma utubwire, uri kwiga, nurangiza kwiga wumva uzaba iki? Nitwa Umuraza Berone, nkaba niga ku kigo cya Epake. Njye numva nindangiza kwiga nzaba umumodo. Mu modo babandi bagenda gutya? Kubera iki uzaba mu modo? Nuko mbikunda. Urayikunda cyane? Wumva wazaba nk'umumodo ukagera ku ruhe rwego? Kugera kuri urwego rw'igihugu, nkajya nserukira n'ibindi bihugu nyine. Hari umunyamideli wiyumvamo ukavuga ati: "Abantu, uyu niwe ndeberaho"? W'umukobwa? W'umukobwa bamwita Kate. Kate uramwemera cyane. Kuri Kate, kuri we wavuze iki? Ubona ni iki gituma umwemera kurenza abandi bose uzi? Nkunda uburyo amurika imideli. Okay. Hanyuma rero turimo gusoza. Inzozi zawe zo kuba umunyamideli, wumva zazafatisha iki u Rwanda? Aba bavuze ko bazaba abaganga. Njye nimba umumodo ukomeye, nzafasha abandi bana bari mu kigero cyanjye nyine, nk'uko nanjye natangiye, mbazamure. Aho wiga mu wa gatandatu? Yego. Isomo rikunanira cyane ni irihe ngo tugusengere? Hano turasenga amasomo mu bantu ukayatsinda. Ni math na social. Social hajya mwigamo ibiki? Ibintu byerekeranye. Ibintu byerekeranye n'amateka. Nk'amateka, kumenya ngo ba Gihanga? Yego. Urase si ibyo n'ibya politike? Politiki zo turaziga. Politike buriya aba ari ibiki? Ubwo uraziga politiki, urayiga. Social niyo ikugora rero? Na math. Imibare rero kugira ngo uzayitsinde se buriya ntibyoroshye? Ninde hano wumva imibare cyane ngo amufashe? Berize. Berize banza ari hatanu nose. Beri, kugira umuntu atsinde imibare, ibanga aba ari irihe? Imibare ngo abantu benshi hano irabananira. Ubundi kugira ngo umuntu atsinde imibare bisaba ko utikomplika. Mwarimu wenda ajya no gusobanura ntiwikomeze cyane, kuko kwikomeza biri mu bintu bituma umuntu adafata neza, kandi yagiye n'isomo riba ryoroshye. Inzozi zanjye ni ukwirinda nyine, nzirinda ibinshuka, nirinde kujya mu burara kugira ngo nzagere ku ntego nshaka. Wumva waba nka nyampinga w'u Rwanda nk'uko wari uri kubyifuza? Yego. Hanyuma abakobwa, ni iki wababwira, cyane cyane abana bari mu kigero cyawe, kugira ngo inzozi zabo bafite hatazagira ibizica intege ugasanga ntibazigezeho? Nabagira inama yo kwirinda kandi bakagerageza kugaragaza impano zabo. Bakanasenga, sibyo? Yego. Kuba basenga cyane. Arakoze. Hanyuma utatubwiye ninde? Ni uriya ngwino tubwire rore. Ngo ufite n'impano yo kuririmba rwose, ngo abantu bandahiye. Uratangiye utwibwa amazina yawe. Nitwa Keza Feza muri Lorene. Impano yawe yo kuririmba rero aba bose barayizi. Aha turirimbire gakeya, nta kibazo rega hano. Menyereza umwami nzira akwiye gucamo, azarinda asaza atarayivamo. Erega ni igiti kigororwa ari gito, niko nanjye nkwiye kugirirwa. Uri umurokore rero? Hagiririmba muri korali. Korali murabona ko yibagiwe. Ni Yerusalemu. Hanyuma weho wiga mu wa kangahe? Inzozi ufite ni izihe kugira ngo uvuge ati: "Ndi kwiga ariko nshizeho umuhate kugira ngo nibura nzabe nk'umusirikare"? Hano nta muntu ariko waba nk'umusirikare? Njye ntabwo aribyo nshaka kuzaba umusirikare. Urashaka kuzaba iki rero? Nyuma nshaka kuzaba umuganga cyangwa umuhanzi. Uzaba nk'umuhanzi. Umuhanzi uguha nk'icyitegererezo ku buryo uvuga ati: "Uyu muhanzi nifuza kuzaba nk'umuhanzi ariko kubera nk'uyu muhanzi"? Knowless. Ni iki ukundira Knowless kurenza abandi bahanzi? Ni iki ukundira Knowless kurenza abandi bahanzi? Impamvu ni uko aririmba neza. Okay. Ushimiye cyane, wakoze. Nawe sasa nawe twibwire, utubwire n'amazina yawe. Ariko hinikora, umwana hinikora, niwe hinikora nibwo umeze neza cyane. Ko muri kurwana mwe bite? We. Ibindi biranyuraho. Hanyuma tubwire, wowe ngo uzi kubyina. Tubwira amazina yawe rero. Nitwa Nzisunga Gisubizo Lionel. Ubundi se wiga mu kangahe? Niga mu wa kane. Mu wa kane. Hanyuma turi kuvuga rero ku bintu by'impano, wowe ufite iyihe mpano? Mfite impano yo kuba umusirikare. Yo kuba umusirikare. Wamenye ute se ko ufite impano yo kuba umusirikare? Nabyiyumvishemo. Wumvaga bimeze gute? Numvaga nshaka nanjye kuba umusirikare. Aho uvuze ngo wabyiyumvishemo, wenda ngira ngo wumvishe nk'amasasu ari kuza. Hanyuma iyo muri kwiga ku ishuri ni ibiki bikunda kukunanira ku ishuri? Social study. Byumvikana ko imibare uyumva nk'umuntu w'umusirikare. Hanyuma wari uvuze rero ngo uzi kubyina ngo rwaragwaru, twereke nk'umwana uri mu rugo, hari ukuntu abona abandi bana babikora ariko bikamunanira, ubundi agatekinike karimo kugira ngo umuntu abyine rwaragwaru ni akahe? Twereke nk'urugero. Utangira gute mbese? Soko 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 ya agapira ko kolo kolo ko. Ni ukuvuga ngo amaboko se uyagira gute? Gutya gutya, mbese unyigisha nanjye ku buryo nabimenya. Akaboko ugira gutya, kagira gutya, kagira gutya, kagira gutya. Ni ukuvuga ngo ugira ese ubwo ngenda ndabimenyera, ugira gutya. Oya, agira gutya, bakagira gutya gutya. Ni ukuvuga ngo ni ibintu byoroshye cyane. Ninde muntu wundi mwana uzi kubyina akandi kabyino gatandukanye? Reka noneho akurikireho n'uyu atwereke, hanyuma nawe uratangira utwibwira, twihutiye kugira ngo ibintu bigende neza cyane. Witwa nde, weho wiga mu wa kangahe? Niga mu wa kane, bakanyita Ishimwe Brian. Uzi ko nabonaga uri umukobwa? Uri umuhungu? Wanyweye amata menshi buriya niyo mpamvu. Hanyuma nawe ngo ufite impano yo kubyina. Wowe uzi kubyina ubuhe bwoko bw'imbyino? Goragora. Rwaragwara. Noneho twereke umuntu utaramenya kubibyina babyina bate. Babyina gutya. Mumureke atwereke garagwaro. Ni ukuvuga ngo nk'umuntu ushaka kubyiga, ese uhina kano kaguru bikagenda gute? Wowe ukoresha akahe gatekinike? Nkoresha kano kaguru. Aka ukora gahengeka gutya. Ukazajya uzunguza akaboko. Ubu noneho wamara kubikora ubwo bikore turebe. Nta kandi kantu uzi kubyina? Akandi kantu ndi kubyina soko, nkamenya no kubyina. Iyo soko yo bayibyina bate? None se hanyuma iyo uri kubyina soko uba wumva umeze ute cyangwa gwaragwara? Numva ameze neza. Weho impano yawe noneho ni iyihe wenda ku buryo uvuga ati ninkura mu bihe bizaza ndifuza kuzaba, wumva uzaba umubyinnyi se cyangwa umuhanzi? Ndumva ngiye nzaba umusirikare. Uzaba umusirikare? Aba umunsi twakiye ba koroneri gusa. None se ni iki gituma uzaba umusirikare? Kubera ko nanjye papa wanjye yabayeho umusirikare. Uba wumva ari byiza nyine. Gusa wakwemera kunyagirwa nijoro imvura iri kugwa? Mu ishyamba? Kwemera ukanyagirwa wabaye umusirikare? Nicyo ukundira abasirikari cyane cyane uvuga ati ngenzi nzaba umusirikare? Barinda igihugu tubamo. Ushimiye cyane wakoze. Yawe ariko buri shapu nyine si byose? Amwita Mugisha Frank Tuyisenge. Mugisha Frank Tuyisenge. Wiga mu wa kangahe? Mu wa gatatu. Mu wa gatatu. Ufite impano ariko. Nayo impano weho ujya ugira yindi, hari abantu ugira impano yo gukina umupira, abandi bakagira iyo kuririmba, we ni iyihe? Nta nimwe? Okay, twiganire. Ujya ubyina? Bya bindi bya gutya na gutya cyangwa kubyina byo muri Kinyarwanda? Byose. Hanyuma Ikinyarwanda nicyo utazi kubyina. Hanyuma se wambwiye ngo wiga mu wa gatatu. Primaire. Wose ufite nk'imyaka ingahe? 8. Hanyuma rero tubwire nurangiza kwiga bumva uzaba iki? Muganga. Ariko mwese kubera iki muzaba abaganga? Kubera iki uzaba umuganga? Kugira ngo nk'abo mu muryango wacu barwara nzabavura. Hanyuma noneho dukomeze twiganire, ariko bumva nta kibazo ufite, ni ukuganira bisanzwe. Hari ikibazo se? Ubundi se ujya ukunda kureba televiziyo se? Mu basitari bo mu Rwanda ninde muntu sitari? Reka duhere nko mu bahanzi, ukunda abahe bahanzi? Nawe. Nta muhanzi wo mu Rwanda ukunda? Abo hanze? Abahanzi. Abahanzi ba King James bo mu Rwanda, ba Riderman, ba Jay Polly. Sinumvishe se ngo ukunda Jay Polly? Oya. Wowe ukunda nde rero? Ntawe? Aho mu bakinnyi? Abakinnyi. Christian. Cristiano. Ari kuvuga cyane cyangwa washonje? Oya. Hanyuma se watubwiye ko uzi kubyina, abantu bazi kubyina baba bazi no kuririmba. Oya. Wowe ntabwo uzi kuririmba? Bwatubwiniye nk'akaririmbo kamwe ujya ukunda kubyina, cyangwa agapa kamwe uzi muri bya bindi byo kubyina. Ntakuzi se? Ko wagerageza se, ntabwo twumva mbona mugira gutya, niba mutwita ngo iki? Gwaragwara. Gwaragwara. Mwese igisha nk'abana kubyina gwaragwara, kugira umuntu ayibyine bigenda gute? Hano hari uzi kubyina rwaragwaru ngo byango niba ari rwaragwaru? Wowe urabizi? Gera hano hino. Nawe utarakanda subscribe, kanda ku kamenyetso k'umutuku kanditseho subscribe kugira ngo uzajye ubona n'izindi video zitandukanye utasanga ahandi. Turabakunda.